Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana abane namwe uyu munsi, ni umunsi mwiza Imana iduhaye, ni umunsi mwiza w'igitangaza, ni umunsi mwiza ku buzima bwawe, reka nkubwire naho waba utaramutse neza, humura biragenda neza, humura ubuzima buragaruka neza, niba urwaye Imana igukize, niba ufite ibibazo bitandukanye Imana ikubere igisubizo, Imana ikwiteho, Imana ikugenderere, Imana ikurwanirire ibikurwanya, Imana ikugende imbere, Imana ibe mu buzima bwawe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, iki ni igitondo cy'umunezero, iki ni igitondo cy'amahoro, iki ni igitondo Imana yaguteguriye, hari benshi batambutse, hari benshi bavuye mu mwuka w'abazima, hari benshi bageze ahacecekerwa, wowe uracyavuga, wowe uracyagenda, wowe ufite amaboko yombi, wowe ufite amaso urareba, wowe ufite umunwa uravuga, ariko hari abo byanze. Mwene data, shima Imana muri iki gitondo, vuga ineza y'Imana, vuga imirimo y'Imana, haleluya, haleluya. Reka nkubwire, Imana iracyakora mu buzima bwawe, Imana iracyahari, haleluya. Nubwo abantu bakuvaho, ntabwo Imana izakuvaho, ntabwo Imana izaguta, haleluya, haleluya. Reka dushime Imana. Mana, mu izina rya Yesu Kristo, ndagushimiye muri iki gitondo, haleluya, igitondo cyiza cy'umugisha, igitondo cyiza cy'amahoro. Reka buri wese umugirire neza, reka buri wese akubone, reka buri wese abone igitangaza cyawe, reka buri wese umwiyereke, haleluya. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, ndagushimiye Kristo, haleluya. Ni umwanya tubonye wo kuvuga ineza yawe, yo kuvuga imirimo n'ibitangaza. Gira neza uyu mumama, gira neza uyu mukobwa, gira neza uyu musore, gira neza, haleluya, itorero ryawe, umurimo wawe, mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Mana, kuri kumwe natwe, abarwayi bakize, abafite ibibazo bitandukanye warengere, haleluya, ubabere igisubizo. Imana ishimwe, haleluya. Komeza Mana, ubiteho, ubagirire neza, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Haleluya, haleluya. Ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana abane namwe. Niba ubana natwe buri munsi, umugisha w'Imana ube ku buzima bwawe, kandi niba utarakora subscribe uyikore, cyangwa s'abonner, kugira ngo tujye tubasha kubana mu ijambo ry'Imana. Imana ibahe umugisha aho muherereye, abaherereye muri South Africa, muri Canada, mu Rwanda, muri Australia, Imana ibahe umugisha, mwebwe mubana natwe buri munsi mu ijambo ry'Imana, mwebwe mudahwema kubana natwe, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Hari ijambo dusanga muri Zaburi, Zaburi ya 138, turaza gusoma imirongo itari myinshi, imirongo mike, ariko ni ijambo Imana iguhaye muri iki gitondo, ni ijambo ry'ubuhanuzi, ni ijambo rirema ku buzima bwawe, ni ijambo rikiza. Thème yanjye ubundi ni ijambo rikiza ry'umunsi. Imana uyu munsi ikwigaragarize, uyu munsi ubone igitangaza, ubone ukuboko kw'Imana. Zaburi 138, umurongo wa 7 aravuga ngo: nubwo ngendera hagati y'amakuba n'ibyago, uzanzura. Umva iryo jambo, nubwo ngendera hagati y'amakuba n'ibyago, uzanzura, uzaramburira ukuboko kwawe kurwanye umujinya w'abanzi banjye. Uyu ni Dawidi, yaravuga ngo nubwo ngendera hagati y'amakuba n'ibyago, uzanzura, uzaramburira ukuboko kwawe ngo kurwanya umujinya w'abanzi bawe. Imana ishimwe. 8, ngo Uwiteka azatunganya ibyanjye rwose. Imana ishimwe. Uyu mwaka utararangira, Imana itunganye ibyawe byose. Dawidi yaravuze ngo nubwo ngo ngendera hagati y'amakuba n'ibyago, uzanzura. Yari afite ibyiringiro. ko Imana izamuzura, yari afite ibyiringiro ko Imana izamugirira neza, yari afite ibyiringiro ko azava mu ishyamba, yari afite ibyiringiro ko azaba umwami. Haleluya! Ngo nubwo ngendera hagati y'amakuba n'ibyago, ngo uzanzura. Imana ikuzure. Ntabwo nzi aho byari bipfiriye, ntabwo nzi aho byari uko byari bimeze, ariko Imana ikuzure. Imana ishimwe. Hano hasi akavuga ngo Uwiteka ngo azatunganya ibyanjye byose. Imana itunganye ibyawe byose, ibyo mu kazi Imana ibitunganye, ibyo mu rugo rwawe Imana ibitunganye. Imana ishimwe. Ibyo muri uyu mwaka washyize ku murongo Imana ibitunganye, ibyari byarapfuye Imana ibizure. Haleluya! Imana iracyafite imbaraga, ntabwo yigeze inanirwa. Umuntu yananirwa, ariko Imana ntijya inanirwa. Umuntu yakureka, ariko Imana ntiyakureka. Imana ishimwe. Dawidi aravuga ngo nubwo ngendera hagati y'amakuba n'ibyago, uzanzura, uzangirira neza, uzankiza uburwayi. Haleluya! Uzampa akazi. Imana ishimwe. Ngo kandi haleluya, ngo Uwiteka ngo uzatunganye ibyanjye byose. Imana itunganye ibyawe byose, ibyari byapfuye Imana ibizure, ibitunganye, ibigenze neza. Mu bana Imana ibitunganye, mu kazi kawe Imana ibitunganye, mu izina rya Yesu, amen.